nitwa Kega Sultani murahazi ko ariho mugenda musanga ibintu byiza aha ndimo mbabwira ubu noneho nafashe ikindi kirere ndi muri East Africa ariko nkona ibabwiye uko icakirwa ubonamwo urugero rw'abantu bose harimo abana batoya harimo abasaza harimo abantu bari mu kigero cyo hagati harimo abasore ariko numugwa numuhana urimo ibiterane byinshi ushobora gusangamwo abantu harashobora kuba harimo imikutano igeze muri ne buri munsi ariko ikaba ifite abantu benshi cyane araduhamagara Tu samuri chuwero chimana tumani kama woko ugirango dukomeze tunezererwa imana sifa za Mungu amen oh haleluya bana asifiwe sana tu samuri chuwero chimana takindi gisa no kiyongeza matera niyo sanswe bibabwira iyo twiyongeza matera niyo hange nayo matera niyo Yeah.
isezerano ryo kuza sifaza mu kandi buri isezerano hange ni isezerano hange ni isezerano naho abantu basinzirira ku isezerano ariko hange ni isezerano tuzamura icyubahiro cy'Imana turaririmba iy'indirimbo gahunda zama zikurikiza nta bintu byo kurinda ibyuma ngw'ibyuma ibyuma ntibidufatira hagati bidufatira iyo ariko gahunda zakomeje bwana sifiwe ariko ukunda abantu bamenyereye ngo mupake ngw'ibyuma bivuge ngo baramye noneho ntabwo twemera ko turi busubira inyuma turakomeza dusonga imbere kubera kuko mwavuze ngo nta masaha haleluya tuzamura icyubahiro cy'Imana tuzamura icyubahiro cy'Imana kandi aba bose muzi indirimbo nitwinjira mu mukunga ngo baragiye Unicorn is a animal when you are cooking and going to be able to get a candy to come and be able to get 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 Kuzamura icyubahiro cy'Imana. Ikinyina nicyo kizacyemeza neza kuko hari aho abantu tuza dutandukanye neza haba urubibi ndababwiza ukuri ko habaho urubibi turanga tubihonde hamwe ariko hari tuzamura icyubahiro cy'Imana sifuza mu turatinda ahantu wava ngo asohoka nta sohotinda kuko yabidusezeranije Hallelujah! Amen! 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 Amen!
Agora
duhamagare ngo ngwino dusange kandi dusure udutaramisha udutaramire uri imana y'ubwiza uri imana y'ubwiza uri imana y'ubwiza uri imana y'ubwiza imbaraga zawe zigaragara ibitangaza byawe biboneke abatizeye bizere imana turagusabye twizeye ko data utugiriye neza kubw'izina rya kirisitu imana ikunda Amen. Tunes bintu biraje bikurikirana tuzamurika buri kintu cyose kirimo kibahana kuri Sultan nkuko twabemereye. Thank you so much nje nitwa KG001. Aha ndakambibuse ko ndi ku mpaka wa Tanzania muri county ya Isingiro aho ngaho ni southwestern ya Uganda mu nkambi ya Nakivale ifite amateka akomeye. Thank you.